Bavandimwe mukurikiranye gahunda za Patches TV Kristo akuzwe. Muri aka kanya tugiye gufatanyiriza hamwe gusesengura no kuzirikana amasomo matagatifu liturujia iduteganyiriza kuri iki cyumweru cya 16 gisanzwe cy'umwaka B. Amasomo matagatifu tugiye kuzirikana aragaruka ku ngingo y'ingenzi ikurikira: ni impuhwe z'Imana ifitiye umuryango wayo. Umuryango mu by'ukuri ifata nk'ubushyo yaragije abashumba, ariko abashumba bakagenda bayitenguha, bityo ubushyo bukamera nk'ubwatatanye cyangwa se intama zitagira nyine umushumba. Wavuga uti n'abashumba bahari ariko ari ba ntabo. Ibyo rero biteye impungenge, akaba ari byo bituma Imana igaragariza impuhwe zidasanzwe uwo muryango kubera ko nyine ukunda. Aya masomo matagatifu tugiye kuzirikanaho, irya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, umutwe wa 23 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 6, naho irya kabiri turisange mu ibaruwa yandikiwe Abanyefezi, umutwe wa 2 umurongo wa 13 kugera kuri 18, naho ivanjiri tuyisange mu ivanjiri ya Mariko, umutwe wa 6 guhera ku murongo wa 30 kugeza kuri 34. Mu isomo rya mbere umuhanuzi Yeremiya aragira ati: baragowe abashumba batererana ubushyo bwanjye bukagwa mu rwuri. Ubu ni Uhoraho ubivuze. None rero Uhoraho Imana ya Isirayeli avuze atya: ku bashumba baragiye umuryango wanjye, ni mwebwe mwatereranye ubushyo bwanjye, murabutatanya ntimwabwitaho. Nyamara ariko jyewe, ubwo ni Uhoraho ubivuze, ngiye kubahagurukira mbahanire ubugome bwanyu. Jyewe nzakoranya ayarokotse mu mashyo yanjye, nyavane mu bihugu byose nayatatanyirijemo, nyagarure mu biraro byayo, maze yororoke. Nzayashinga abashumba bayaragire. Kuva ubwo ntazongera kugira ubwoba cyangwa ngo akangarane, kandi nta na rimwe muri yo rizongera kuzimira. Uwo ni Uhoraho ubivuze. Igihe kirageze, uwo ni Uhoraho ubivuze, maze nzagoborere Dawudi umumero, umwuzukuruza w'indahemuka. Azaza ari umwami ufite ubushobozi kandi uharanira ubutabera n'ubutungane mu gihugu. Ku ngoma ye Yuda izarokorwa, maze Isiraheli iture mu mutekano. Izina azitwa Niri, Uhoraho niwe butabera bwacu. Baragowe abashumba batererana ubushyo bwanjye bukagwa mu rwuri. Mbere yo gusesengura amagambo tumaze kumva muri iri somo rya mbere, ni ngombwa yuko tuzirikana ko guhera ku mutwe wa 21 kugeza kuri 22 muri iki gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, amagambo y'Uhoraho agaragara buri gihe aza ari amagambo yo gucyaha, kwikoma no gucyaha abami ba Yuda babayeho mbere gatoya y'ijyanwa bunyago ry'i Babuloni, mbere gato y'isenywa ry'umujyi wa Yerusalemu rijyanwa bunyago i Babuloni. Twavuga rero ko amagambo tumaze kumva muri aka kanya agenda muri uwo murongo, birasa no gukomerezaho. Imvugo ishushanya ijyanye n'ijambo umushumba yari imenyerewe muri Isiraheli ndetse no mu bihugu bikikije bya bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati. Iyo mvugo ikaba yarumvikanishaga abayobozi, birumvikana. By'umwihariko muri Isiraheli, iyo mvugo yumvikanishaga abami guhera kuri Dawudi wabanje kuba umushumba usanzwe w'intama mbere yuko atorwa n'Imana ngo ajye kuba umwami wa Isiraheli. Umwami rero nk'umushumba uragiye ubushyo yaregwaga n'ibintu bibiri by'ingenzi. Icya mbere no kurinda ubushyo, kuburendera umutekano, ndetse no guharanira icyateza imbere ubwo bushyo ku nzego zinyuranye, mbere na mbere ku rwego rw'iyobokamana ndetse n'uburumbuke mu buryo ku rwego rw'ubukungu, imibereho myiza y'abaturage ndetse n'ibindi. Gusa rero uko amateka y'uwo muryango w'Imana abigaragaza,
abami bose siko bitabiriye, siko bakurikije ubwo butumwa, siko bakoze neza ubwo butumwa babaga bitezweho n'Uhoraho. Abatari bake muri abo bami b'uwo muryango, aho kuzuza inshingano zabo bitwaye mu buryo bugayitse, bayoboka ibigirwamana kandi bigira ingaruka ku muryango, bagomera Imana, bayoboka ibigirwamana, hanyuma aho kwita ku muryango nk'abashumba bawuragiye, akenshi ugasanga bitwaye nk'abacanshuro cyangwa se ibirura. Aribyo byatumaga abahanuzi babikoma, ndetse rimwe na rimwe bakabikora mu magambo akakaye nk'aya ngaya tumaze kumva avuye mu kanwa k'umuhanuzi Yeremiya. Amagambo rero Yeremiya avuze cyangwa se twumvise muri isomo rya mbere, agomba kuba yarayavuze mbere gato y'uko habaho iriya senywa rya Yeruzalemu, isenywa ry'ingoro y'Imana i Yeruzalemu, umuryango wa Isiraheli cyangwa se abayahudi bakajyanwa bunyago i Babuloni. Bajyanywe bunyago i Babuloni nyuma y'uko bibaye nyine Imana ifashe icyo cyemezo, bimeze nk'igihano kubwo kuyitera umugongo, kandi ibyo byabaye kubera nyine abayobozi babi, abayobozi n'abami babi bo muri iyo myaka ibanziriza gato iryo jyanwa bunyago i Babuloni, bayobeje umuryango w'Imana. Yeremiya ati, ni mwebwe mwatereranye ubushyo bwanjye, murabutatanya ntimwabwitaho. Turi ku murongo wa 2a. Ni kenshi mu bihe bikomeye byo gutatana k'umuryango cyangwa se ugutana kwawo, umuryango w'Imana wararukiye ibigirwamana cyangwa se ukubaka inyuma y'ibindi bintu bitandukanye by'isi kubera kuyobywa n'abami babi. Abahanuzi mu bihe nk'ibyo ngibyo bagaragazaga akababaro k'Imana, yabifataga nko kunyanyagira cyangwa se gutatana nyine kubwo bushyo, nyamara yo ihora yifuza guhuriza hamwe umuryango wayo kugira ngo bibumbire hamwe ubumwe hagati yawo, abagize uwo muryango wa Isiraheli, hanyuma nibamara kuba umwe bibumbiye hamwe mu kwemera kumwe, bibumbire iruhande rw'Imana. Kubabumbira hamwe ubwabo, bamara kuba umwe bakibumbira iruhande rw'Imana, nicyo cyari icyifuzo cy'ibanze cy'Uhoraho. Uhoraho ati, jyewe nzakoranya ayarokotse mu mashyo yanjye, nyavane mu bihugu byose nayatatanyirijemo, nyagarure mu biraro byayo, maze yororoke. Turi ku murongo wa 3. Ibihugu byose nayatatanyirije mu byo, icyo cyo kirumvikanisha nta gushidikanya ko igihano kigomba kuzabaho cyo gutatanya uwo muryango ukajyanwa bunyago, by'umwihariko i Babuloni. Aya magambo ariko kandi akubiyemo ihumuriza n'amizero ko ku munsi umwe bizabaho abajyanywe bunyago i Babuloni, abatatanyijwe by'umwihariko guhera mu mwaka 597 ubwo hagendaga ikivunge cya mbere nacyo cyinshi, hari icyizere cy'uko bazagaruka mu gihugu cyabo cya Isiraheli. Uhoraho ati, ayo mashyo nzayashinga abashumba bayaragire, kuva ubwo ntazongera kugira ubwoba, kandi nta na rimwe rizongera kuzimira. Tugendeye kuri uyu murongo, dushobora kuvuga ko abantu b'Imana bayobora umuryango wayo mu nzira nziza, nyuma y'ihindukira uwo muryango uvuye i Babuloni, bazakomeza kubaho, bafashe, basigasire kandi basanasane udusigisigi tw'uwo muryango tuzaba twarokotse, umuryango bagarutse muri Isiraheli. Urugero rw'abo bantu akaba ari nk'umwami Zorobabeli cyangwa se Nehemiya. Ntabwo twakwirengagiza uruhare rwabo muri cya gihe cyihindukira ndetse no mu minsi yakurikiyeho bavuye i Babuloni. Ariko rero ntibizagarukiraho ngo umuryango ukomeze kuyoborwa mu buryo rusange cyangwa se mu buryo buciriritse. Mu by'ukuri umuhanuzi Yeremiya arareba kure rwagati muri abo bahanuzi, muri abo bayobozi benshi batandukanye. Amaso ye ayahanze umuntu umwe rukumbi, umuntu w'ikirenga utandukanye n'abo ngabo, uzaza ku gihe gikwiye akuzuza ibyo abamubanjirije batabashije kugeraho, ndetse na Dawudi umukurambere we abayahudi bemeraga ku buryo bwihariye. Iyo twumva mu magambo akurikira yo mu murongo wa 5
kuri uno mutwe wa 23 twasomye amagambo agira ati igihe kiregereje uwo Uhoraho bivuze maze nzagoborere Dawudi umumero umwuzukuruza w'indahemuka azaza ari umwami ufite ubushishozi kandi uharanira ubutabera n'ubutungane mu gihugu. Koko rero muri uko kugaragaza akababaro k'Imana ubwo umuryango wabaga watanye, wabaga uri mu bihe bikomeye kubera kuyobya cyangwa se kuyoborwa nabi n'abayobozi bawo abami ku buryo bwihariye, abahanuzi ntibashidikanyaga na rimwe ko umunsi umwe uzagera hakavuka mu muryango wa Dawudi umwami w'indahemuka ufite ubushishozi akagira ubutabera n'ubutungane ndetse kurusha umukurambere we Dawudi nk'uko nabivuze, uwo akaba ari we uzitwa umushumba mwiza. Ibi rero bikagaragaza ko kuva kera mu isezerano rya kera iyi mvugo y'ishushanyo y'umushumba mwiza ari imwe mu yumvikanishaga gutegereza Mesiya, l'attente messianique. Mwene Dawudi azakoranyiriza mu rwuri rumwe kandi aragire, ayobore neza kandi ayobore heza umuryango w'Imana. Ibyo ngibyo bitinde bitebuke bizaba. Urundi rugero twatanga hirya y'ibi tumaze gusoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umutwe wa 23 umurongo wa 5. Urundi rugero turusanga mu gitabo cya Mika umutwe wa 5 umurongo wa 1 kugera ku murongo wa 3 hagira hati naho wowe Betelehemu Efurata uri mutoya cyane mu miryango ya Yuda, ariko iwawe nzahavana ugomba gutegeka Isirayeli, azemarara aragire, ko harimo umushumba, aragire ubushyo bwe abikesheje ububasha bw'Uhoraho n'ubuhangange bw'izina ry'Imana ye. Aya ni amagambo tujya twumva kenshi muri liturujia. Mu by'ukuri igitekerezo gikubiye muri aya magambo y'umuhanuzi Mika ntaho gitandukaniye n'icyo twabonye haruguru muri iriya somo rya mbere twakuye mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, icyo gitekerezo kandi twakuyemo tubona ko Yeremiya yongera kukigarukaho ku mutwe wa 33 umurongo wa 15 kugera kuri 16. Hanyuma kandi rero tugarutse kuri uyu murongo wa 5 wo mu mutwe wa 23 twasomye mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, hatubwira iby'umumero uzashibwa kuri Dawudi. Ni byiza kumenya ko buriya ijambo umumero cyangwa se tsemar mu Giheburayi mu by'ukuri ari naryo abandi bahanuzi bakoreshaga bavuga Mesiya utegerejwe cyangwa se umukiza uzaza. Iri jambo rikoreshwa bwa mbere mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa 4 umurongo wa 2, ariko nyuma ye tukabona nyine nk'uko Yeremiya rikoresha, tukabona ko rizakoreshwa no mu gitabo cy'umuhanuzi Zakariya, kandi koko bitoba bigaragaza mu buryo butomoye ko uwo tsemar cyangwa se uwo mumero ari wo uzaba Mesiya, ari we Mesiya cyangwa se umukiza uzaza. Dusomye nko mu mutwe wa 3 umurongo wa 8 w'igitabo cy'umuhanuzi Zakariya tubona nk'amagambo akurikira: tega amatwi wowe Yozuwe umuherezabitambo mukuru n'abagenzi bawe bicaye imbere yawe, kuko abo bantu ari ikimenyetso cy'ibizaza. Dore ngiye kuzana umugaragu wanjye mumero tsemar buryo n'ibindi. Naho mu mutwe wa 6 umurongo wa 12 muri icyo gitabo cy'umuhanuzi Zakariya tukabonamo amagambo nanone akurikira: uzamubwira uti Uhoraho umugaba w'ingabo avuze atya, dore umuntu witwa mumero tsemar Giheburayi, aho ahagaze hazamera ibintu byose, kandi azubaka ingoro y'Uhoraho. Bivuga muri iyi mirongo haba ari muri Izayi umutwe wa 4 umurongo wa 2 cyangwa se Yeremiya umutwe wa 23 umurongo wa 5, Zakariya umutwe wa 3 umurongo wa 8, umutwe wa 6 umurongo wa 12, ndetse n'amagambo abikikije bigaragaza neza ko uyu witwa mumero
Mumero ari umuntu umwe, ni umuntu umwe rukumbi, ntabwo ari ishyirahamwe cyangwa se ntabwo ari itsinda ry'abantu, ni umuntu umwe, umuntu w'ikirenga kandi wihariye, aho kuba itsinda ry'abantu nyine barenze umwe, nk'uko bamwe mu basesenguzi ba Bibiliya bagerageje kubyumva gutyo. N'umuntu umwe, nyuma yo kuvuga ko kuko yavuze ngo dore umuntu witwa Mumero, cyangwa se akavuga ngo dore ngiye kuzana umugaragu wanjye Mumero, aho ngaho wumva yuko umugaragu wanjye ni mu bumwe, cyangwa se umuntu witwa ni mu bumwe, bikagaragaza rero ko atari itsinda ry'abantu nk'uko bamwe babitekereje. Nyuma yo kuvuga ko uwo Mumero uturuka kuri Dawudi uzaza ari umwami ufite ubushishozi kandi uharanira ubutabera n'ubutungane mu gihugu, Yeremiya akomeza agira ati ku ngoma ye Yuda izarokorwa maze Isirayeli iture mu mutekano, izina rye azitwa Niri, uhoraho niwe butungane bwacu, cyangwa se uhoraho niwe butabera bwacu. Mu gihe tuzi ko kuva mu mwaka wa 931 mbere ya Yezu Kristo, ubwo Isiraheli yicagamo kabiri, Isiraheli nk'ingoma ya Isiraheli yicagamo kabiri, igice cyo haruguru kikagumana izina rya Isiraheli, mu gihe cyo mu majyepfo cyiswe Yuda. Nyuma y'uko ibintu bimeze gutyo, dushobora kuvuga ko aya magambo Yeremiya avuze nonaha ngo ku ngoma ya Yuda izarokorwa maze Isiraheli iture mu mutekano, numva yuko ari ibihugu bibiri, ingoma ebyiri ashyize hamwe, ingoma ebyiri ashyize hamwe. Dushobora kumva rero muri aya magambo ya Yeremiya ko ubutegetsi bw'uwo mwami butegerejwe, uwo Mumero utegerejwe nk'umushumba mwiza, buzaba bugera kuri izo ngoma zombi zizaba zaramaze kwishyira hamwe muri make, kuko ziba zifatwa nk'izitegekwa n'umuntu umwe, uwo Mumero. Twavuga ko Yeremiya ahangaha ahanuye ukwishyira hamwe kw'izo ngoma ebyiri zikaba zarahindutse imwe, hazabaye igihugu kimwe. Ubutabera, ubutungane, agakiza cyangwa se uburokorwe ndetse n'umutekano, nibyo uwo Mumero cyangwa se uwo mushumba uzaza azaba yitezweho, nibyo yitezweho nk'umushumba mwiza. Kandi koko ku buryo bwihariye, umuryango wa Isiraheli wari ubibuze rwose ku buryo bugaragara muri kiriya gihe cya Yeremiya. Dufashe nk'ubutabera n'ubutungane ku gihe cya Sedekiyasi, ntabwo washoboraga kubishakira aho ngaho, ntabwo washobora kubimubonaho cyangwa se ngo ubibone mu baturage yari yarayobeje. Ntiwavuga umukiro w'Imana nta butabera cyangwa se ubutungane buri mu muryango, buri mu bayobozi, ntiwavuga ngo bawurimo neza koko uwo mukiro, ndetse n'umukiro usanzwe ujyana n'umutekano, ndetse ntawahabarizwaga. Ntitwirengagize ko igihugu cyari cyugarijwe kigomba le pays était assiégé, cyagombaga gufatwa mu minsi mike, Yerusalemu igasenywa, hanyuma bakajyanwa bunyago i Babuloni. Nta mutekano rero wari uhari mu buryo rero bufatika, usibye ko ubutungane, ubutabera, umukiro n'umutekano uwo Mumero azazana birumvikana bitandukanye n'ibyo n'ibisanzwe bya hano ku isi, ariko n'ibyo bya hano ku isi bigenura ibyo we azatuzanira. Kimwe rero muri ibyo bintu by'ingenzi uwo mwami umushumba mwiza ategerejweho ku buryo bwihariye, hari icyo kivuze kuri Sedekiyasi, umwami wayoboraga Yuda mbere gato yuko Yerusalemu isenywa, abayahudi bakajyanwa bunyago i Babuloni. Icyo kintu kigize icyo kivuze gikomeye cyane ni ubutungane. Kubera iki? Koko rero izina Sedekiyasi mu Giheburayi Sedekiyahu ubwaryo mu Kinyarwanda risobanuye ngo uhoraho niwe butungane bwacu, niwe butungane bwanjye. Nyamara uyu mwami urifite Sedekiyasi mu Kigereki, Sedekiya mu Kinyarwanda, yari umuhemu, ntabwo c'était un roi infidèle, yari umuhemu, ubugomeramana bukabije aribwo yiberamo,
ubutungane n'ubutabera ukaba utabimubaza. None mu buryo busa no kumuninura, Yeremiya aravuze ngo umushumba ugomba kuzaza uzaragira ubushyo bw'Imana, noneho agomba kwitwa uhoraho niwe butungane bwacu. Naho ubu Sedekiyasi we ntacyo avuze, n'uwo ku izina gusa, ni ukumuninura. Rero iri zina rya Mesiya ntirivuze ko Mesiya azaza ubwe ariwe witwa uhoraho, Adonayi. Ndashaka kuvuga Adonayi, za nyuguti enye zitajya zivugwa izina ry'Imana, ariko umuntu ushyira mu gaciro yita Adonayi. Nubwo isano rikomeye rigaragaza ukubashyira ku rwego rumwe, ni ukuvuga Mesiya ndetse na uhoraho, utaribura ahantu hamwe na hamwe mu isezerano rya kera. Hifashe muri Zaburi 110 umurongo wa mbere, aho ahavuga ati Nyagasani yabwiye umutegetsi wanjye, mu Gifaransa bavuga ngo le Seigneur a dit à mon Seigneur. Numva yuko bajya kuba bari ku rugero rumwe. Nyagasani yabwiye umutegetsi wanjye icara iburyo bwanjye gutyo gutyo, kugeza igihe nzashyirira abanzi munsi y'ibirenge byawe, abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe, munsi y'akabaho kandagizaho ibirenge byawe. Ushobora kubona imvugo zijya kumera gutyo n'ahandi mu isezerano rya kera. Hanyuma kandi rero iryo zina rya Mesiya ryo ngo uhoraho niwe butungane bwacu, izina ry'umushumba mwiza uzaza, hari n'ahandi tubona ryiswe Yeruzalemu ubwayo, Yeruzalemu umurwa wa Mesiya. Aho ngaho ni mu gitabo, muri kino gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umutwe wa 33 umurongo wa 16, hagira hati ubwo rero Yuda izarokorwa, Yeruzalemu iture mu mutekano, dore izina bazita uwo mujyi, uhoraho niwe butungane bwacu. Bakwibaza uti rero ni gute umujyi witwa kuriya ndetse n'umushumba mwiza kwitwa kuriya? Muri iyi mirongo ibiri, haba ari muri Yeremiya 23 umurongo wa 6, kimwe no muri Yeremiya 33 umurongo wa 16, aho iri zina rihabwa umushumba cyangwa se Mesiya ubwe, ahandi rigahabwa Yeruzalemu umujyi w'uwo murwa w'uwo mushumba. Igisobanuro cyaryo ni kimwe, ari cyo kike gikurikira: mu bihe bya Mesiya muri Yeruzalemu nshya, uhoraho Adonayi azaha ubutungane cyangwa se ubutabera umuryango we, kuko we ubwe azaba ari ubutungane kuri uwo muryango, ubutungane cyangwa se ubutabera bw'uwo muryango we. Intumwa zihindukiye ziteranira iruhande rwa Yezu, maze zimumenyesha ibyo zari zakoze byose n'ibyo zari zigishije byose. Nuko arazibwira ati nimuze ahitaruye hadatuwe, maze muruhuke gatoya. Koko rero abazaga n'abagendaga bari benshi, bigatuma batabona n'umwanya wo kurya. Nuko bajya mu bwato, bambukira ahantu hadatuwe bagira ngo biherere. Abenshi mu bababonye bagenda barabamenya, nuko baza ku maguru baturuka mu migi yose bahirukira, ndetse barahabatanga. Yezu amaze kwambuka, abona iyo mbaga nyamwinshi y'abantu, abagirira impuhwe kuko bari bameze nk'intama zitagira umushumba, atangira kubigisha byinshi. Ivanjiri yo ku cyumweru gishize, nimba tubyibuka, icyumweru gishize cya 15 gisanzwe cy'umwaka B, yatwerekaga Yezu yohereza aba 12 kugira ngo bajye mu butumwa, bajye kwigisha no gukiza abarwayi. Baragiye barigisha, hanyuma kandi bakora ibitangaza, bigisha abantu ko bagomba guhinduka bagahindukirira Imana. Uyu munsi Mutagatifu Mariko aratwereka ibyakurikiyeho, nubwo ivanjiri hagati y'ivanjiri niyo twumvise ku cyumweru, ubundi muri Bibiliya hanyuramo inkuru y'urupfu rwa Yohani Batista. Ariko uyu munsi ku
kuri iki cyumweru rya 16 liturujia ihitamo yuko dusimbuka nyine iyo nkuru y'urupfu rwa Yohana Batista tukareba ibyakurikiye iby'ubutumwa bari baragiyemo. Abigishwa rero baragiye bakora ubutumwa uko babwoherejwemo, none bagarutse kuba bohereje bishimiye kumugezaho uko byagenze mu cyo twakwita gutanga raporo y'ubutumwa bavuyemo. Kuba mu ntangiriro y'ivanjiri ya Mariko kugeza kuri uyu mutwe wa 6 n'ubwa mbere tubonye abantu ba 12 ubundi bitwaga abigishwa bitwa izina ry'intumwa apôtre mu gifaransa, ubundi bitwaga nyine abigishwa. Iryo zina intumwa apostolos ubundi rituruka ku nshinga y'ikigereki ubwayo apostelo, ivuga kohereza cyangwa se gutuma, ariko undi kohereza. Bijyanye rero koko n'ubutumwa bari boherejwemo, none ubu ngubu bakaba bagarutse. Ubutumwa cyangwa se imirimo barangije kandi baje gutangira raporo byahinirwa mu magambo abiri gusa: kwigisha no gukora. Ibyo ngibyo tubibona nyine muri aya magambo. Mariko avuga ati intumwa zihindukiye ziteranira uruhande rwa Yesu maze zimumenyesha ibyo zakoze byose n'ibyo zigishije byose. Gukora, kwigisha no gukora. Iri jambo ngo byose kuko isubiyemo inshuro ebyiri, ibyo zakoze byose n'ibyo zigishije byose, Igifaransa ni adjective tout. Iri jambo tuvuge gutyo byose rigaruka kabiri, ryumvikanisha ko byose, ryumvisha ko mu byo bakoze n'ibyo bigishije byose nta na kimwe basize muri raporo batanze. Twavuga rero ngo ni raporo yuzuye. Ibyo bakoze byose n'ibyo bavuze byose babishyize iruhande, babishyize bahagaragara. Mu kuvuga ngo intumwa zimumenyesha ibyo zari zakoze byose n'ibyo zari zigishije byose. Nanone n'ubwa mbere mu ivanjiri ya Mariko tubona umurimo wo kwigisha ukorwa n'undi muntu utari Yezu Kristo. Twavuga rero ngo igihe kirageze kugira ngo abigishwa cyangwa se intumwa zikomereze aho Yezu yaragereje, cyangwa se zigiye gukomeza umurimo Yezu yatangiye wo kwigisha. Incamake y'ibyo zigishije turayize mu ivanjiri y'ubushize ku cyumweru gishize, dusanga umutwe wa 6 umurongo wa 12 ni iyi ngiyi ngo nuko baragenda batangaza ko abantu bagomba kugarukira Imana. Nyuma yo gutanga raporo, kuvuga uko byagenze, kumenyesha Yezu Kristo ko byagenze, ntacyo tubona Yezu avuga kuri iyo raporo. Wenda avuge ngo ni byiza rwego rwo kwishima cyangwa se ayinenge. Icyahita akora ahubwo ni ukubatumirira kujya mu karuhuko gatoya. Ikiruhuko ni ngombwa kandi Imana ubwayo ni yiduha urugero ko nyuma yo gukora ari byiza kuruhuka. Ibyo tubibona by'umwihariko mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa 2 umurongo wa 2. Imana imaze kurema ku munsi wa 7 yaruhutse ibyo arimo gukora ijya mu kiruhuko. Hanyuma kandi tuzi ko na Yezu mu ntangiriro y'ivanjiri ya Matayo nko ku mutwe wa mbere murongo wa 35, nyuma yo gukora umunsi wose n'ijoro ryose bwarakeye ajya mu kiruhuko, ajya ahantu hiherereye. Sibyo ko no muri icyo kiruhuko yagombaga gusenga. Iki kiruhuko rero nacyo ajyanyemo abangaba ntabwo twavuga ko ari ikiruhuko nanone cy'imburamukoro. Ni ngombwa nanone nyuma yo gukora kujya ahantu ubana n'Imana ku buryo bwihariye. Ibyo nabyo gishobora kuba igisobanuro gihabwa kino kiruhuko. Nyuma yo gukora ibyo dukoze byose ni ngombwa kujya ahantu hitaruye kugira ngo tubane n'Imana ku buryo bwihariye. Yezu yajyaga kuruhuka ajya ahantu hiherereye kugira ngo ahure na se asenge. None izi ntumwa zigomba kujya ahantu hiherereye kugira ngo ziganire na Yezu wenyine, nta muntu wundi urimo kubarogoya. Ikiruhuko rero ni ngombwa yego kugira ngo umuntu arebe ibyagezweho byamaze gukora, abisesengure, arebe ibyagenze neza n'ibitaragenze neza, hanyuma akore gahunda yuko mu gihe kiri imbere byazagenda neza. Ariko rero muri icyo kiruhuko ntitugwiriye kuba ntikwiriye kutubera imfabusa mu buryo bw'iyobokamana cyangwa se mu buryo bw'umubano wacu n'Imana. Ni ikiruhuko duhuriramo n'Imana ku buryo bwihariye. Niho Yezu abajyanye kugira ngo baganire, bamushengerere ku buryo bwihariye.
gusa rero tugiye kubifatika impamvu yo kubajyana ahantu hitaruye hadatuwe igaragara ku mutwe wa 31 w'ino vanjiri ya Mariko umutwe wa 6 iragira iti koko rero abazaga n'abagendaga bari benshi bigatuma batabona n'umwanya wo kurya. Aha dushobora gutekereza ko nyuma yo gukora ubutumwa zari zoherejwemo hari abumvise ubwo butumwa bakaza bazikurikiye bakagerana nazo bakagera n'izo ntumwa aho Yesu yari ari, cyangwa se igihe zari zitaranahagera tukabona yuko igihe Yesu yaba yari yasigaye wenyine hari abandi bantu bagiye bakomeza kuza kumureba, bamwe baza abandi basubirayo. Nuko dushobora kubitekereza muri ubwo buryo bubiri. Dutekereje rero yuko ari abaje bakurikiye intumwa nyuma yuko zimaze kubigisha ijambo ry'Imana, kubagezaho ubutumwa Yesu yari yazitumye, dushobora kuvuga yuko nyine abo ngabo icyo kivunge cy'abantu rubanda bakomeje kuza bazikurikiye bakaba bagerana naho ngaho Yesu yari, bitewe n'impamvu yuko batari banyuzwe, bifuza gukomeza kumva izo ntumwa, cyangwa se bifuza gukomeza kwirebera ibitangaza zari zakoraga. Ibi rero bikaba byarateye igisa n'urujya n'uruza, abantu baza bazikurikiye, abandi bakaza bazikurikiye, abandi basubirayo. Urujya n'uruza umuntu yakeka ko rwakorwaga mu gisa n'akavuyo cyangwa se umuvundo. Nimba koko hari abantu baje bakurikiye izo ntumwa, dushobora kuvuga yuko ruvuze amasigise izi ntumwa zagize, icyo twakwita succès de la mission, amasigise abo bigishwa bagize, izo ntumwa zagize mu butumwa zari zoherejwemo na Yesu. Ubutumwa bwabo bari boherejwemo ntabwo bwabaye imfabusa, ahubwo bwageze ku musaruro urenze uwo bari biteze, ku buryo izo ntumwa rubanda baza bazikurikiye bakagerana ndetse n'aho ngaho Yesu yarari, aho yaboherereje aherereye. Ibyo rero uwo musaruro ukomeye bikaba bigaragazwa n'iyo nyota bateye muri iyo mitima y'abo bantu babakurikiye aho hantu rubanda rurashaka gukomeza kwibanira nazo. Nyuma yo kubona icyo kivunge cy'abantu babahombotseho, nanone kimwe no muri Mariko umutwe wa 4 umurongo wa 1 ndetse n'umurongo wa 36, nta kindi cyemezo Yesu afata usibye guhita ajya mu bwato kugira ngo hamwe n'abigishwa be bakore ikimeze nko kugucika abo bantu, kubacika se n'ababahunze kugira ngo bajye nyine ahiherereye. Ariko rero rubanda rwari rwababonye bagenda kandi rwatahuye umugambi wabo, ntirwatinze gufata icyemezo cyo kujya kubatanga hakurya ku yindi nkombe y'ikiyaga aho bari bagiye, kandi iki cyemezo rubanda rwafashe rwagishyize mu bikorwa, rubatanga hakurya rwose. Rubanda rubagezeho izi ntumwa, ijambo intumwa risa naho rizimira, ntiryongera kuvugwa, ku buryo ba 12 bazongera kuvugwa nyuma gatoya ku mutwe wa 6 umurongo wa 35 batakitwa intumwa, ahubwo bongeye kwitwa abigishwa. Ku mutwe wa 6 umurongo wa 34 tubona Yesu na rubanda imbere ye, Yesu gusa na rubanda imbere ye nibo bashyirwa en scène n'uyu mwanditsi w'ivanjiri. Ibyari ikiruhuko Yesu yarajyanywe abigishwa be, kiba kiburijwemo, rubanda rubari rwo rushyirwa imbere, kandi nyamara rwaruje kubarogoya. Yesu arabyemera. Ikiruhuko kiburijwemo rero, kandi Yesu arabyemera kubera ukuntu ngo iyo mbaga yari iteye impuhwe. Yahise yigaragaza koko nk'umushumba. Isirayeli yari yiteguye nk'umushumba mwiza twumvise uteganyijwe muri cya gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, muri rya somo twumvise isomo rya mbere. Koko rero ngo bari bameze nk'intama zitagira umushumba. Iyi shusho y'umuryango wa Isirayeli umeze nk'intama zitagira umushumba, igihe wabaga uri mu bihe bikomeye, yari izwi cyane kandi twabibonye mu isomo rya mbere.
yari izwi cyane mu isezerano rya kera, ahanini kabigamije kumvikanisha akababaro k'umuryango gaturutse k'umuryango wa Isirayeli gaturutse ku kuba uyobowe nabi, nk'uko twabibona mu gitabo kibarura umutwe wa 27 umurongo wa 17, igitabo cya mbere cy'aba mu mutwe wa 22 umurongo wa 17, igitabo cya mbere cya kabiri cy'amateka umutwe wa 18 ku murongo wa 16, cyangwa se igitabo cya Yudita umutwe wa 11 umurongo wa 19, kuko bayobowe nabi cyangwa se kuko bafite abayobozi babi. Reba mu gitabo cya Ezekiel umutwe wa 34 umurongo wa 8, cyangwa se igitabo cya Zakariya umutwe wa 10 umurongo wa 2. Evanjiri ya Mariko hano ntivuga ku buryo butomoye abo bashumba basa naho ari ntabo barimo gutera umuryango w'Imana kwangara, ntabwo bivuga ku buryo butomoye. Kugira ngo byumve ariko ni ngombwa yuko urebe uko ibintu byari bimeze, situation générale kuri kiriya gihe cya Yesu byari bimeze bite. Rero ibintu muri rusange byari biteye gute? Ku nzego zose ibintu byari bibi. Ku gihe cya Yesu ibihe umuryango wa Isirayeli wari ubayemo byari biteye agahinda, haba ku rwego rw'idini ya Kiyahudi, haba ku rwego rwa politiki, ku rwego rw'umutekano n'imibereho myiza y'abaturage, ku buryo umuryango wasaga koko n'uri mu rungabangabo. Icya mbere, umuryango wari warinjiriwe n'ubupagani. Ubupagani bwari bwaramaze gushinga ibirindiro ku butaka butagatifu, ahanini biturutse ku bakoroni, nk'uko tubibona mu mateka. Mbese umuryango wasaga naho utazi inzira ugomba gukurikira hagati idini rya Kiyahudi, iyobokamana rishingiye ku idini rya Kiyahudi, ndetse n'ibyinjijwe kuri ubwo butaka butagatifu n'abapagani. Mbere winjiriwe n'abagereki baje gukoloniza Isirayeli, bica abenshi mu bayoboke b'iryo dini rya Isirayeli rya Kiyahudi. Abo twibuka ku buryo bwihariye akaba ari abavandimwe b'Abamakabe tuze mu gitabo cy'Abamakabe. Noneho ku gihe cya Yesu haza mbere yo ku gihe cya Yesu haza Abaromani. Abaromani bashinze ibirindiro rwagati mu murwa mutagatifu ndetse no hafi y'ingoro y'Imana i Yerusalemu. Iruhande rw'abo bakoroni rero ibibazo byari byinshi. Abayahudi baburaga ayo bacira n'ayo bamira hagati y'abazerote bivumbuye ku bakoroni. Abazerote n'itsinda ry'abazerote bivumbuye ku bakoroni kandi bagahora bagerageza kubarwanya bifashishije uruhembe rw'umuheto. Hagati y'abazerote rero ndetse n'abaherodiani, babandi bari baremeye kugirana imishyikirano n'Abaromani ku buryo bategeka bagendeye ku mabwiriza y'abakoroni, cyangwa se ubwumvikane hagati yabo n'abakoroni. Ubwo rero Abayahudi bagahora bajarajara bari hagati y'aho ngaho babuze ayo bacira nayo bamira. Ibi rero turumva yuko bitashobora gutanga umutekano, haba ari ku rwego rwa politike cyangwa se ku rwego nyine rw'umutekano usanzwe. Muri ibyo bihe haba mu muryango w'umusaserdoti mukuru cyangwa se abanditsi n'abaherezabitambo, nta muntu n'umwe wigeze agaragaza nk'umuntu w'igihangange ku buryo yashoboraga kuba yasubiza ibintu mu buryo ngo ashyire umuryango w'Imana ku murongo kandi awurengere koko ahangane n'abo banyamahanga bashakaga bari bafite imigambi yo kugirira nabi. Nta n'umwe wigaragaje rero ngo abe yashobora kubuza guhangayika cyangwa se kujarajara haba mu myumvire no mu myemerere no mu migirire. Nta n'umwe bigaragaje muri ibyo bihe kandi byaganishaga noneho ku myigaragambyo, ku myivumbagatanyo karundura y'abazerote, ya yindi yatumye habaho intambara hagati yabo n'Abaromani, intambara izasiga umujyi wa Yerusalemu nanone wongeye gusenywa n'ingoro ingoro y'Imana yongeye gushyirwa hasi. Ibintu bizakurikirwa n'ijyanwa no kunyanyagira kw'Abayahudi mu bihugu bitandukanye iyo tuzi nka diaspora. Muri kiriya gihe rero twakwibaza ati ninde washoboraga kubacyaha cyangwa se kubashyira ku murongo Abayahudi abibutsa ubutumwa bari baragejejweho n'abahanuzi ba kera bakomeye nka Izayi, Yeremiya cyangwa Yoweri. Ntawe ushobora kubona, ntawe bafite. Na Yohani Batista wari waje muri iyo minsi kandi akigaragaza ko nk'umuhanuzi ukomeye
wa wundi washobora guhangara abategetsi ndetse n'abayobozi b'idini bitwara nabi. Herode yari amaze kumwivugana ku buryo abigishwa be bari bamaze guhinduka nk'impehe. Amategeko y'Imana amwe agaragaza isezerano bagiranye n'Imana kuri Sinayi, ari nayo yari gutuma umuryango wa Isiraheli umurikira amahanga mu bijyanye n'inzira y'ukuri. Ayo ngayo nayo yari yarahawe ibindi bisobanuro hafi yo gusimburwa n'amategeko cyangwa se amabwiriza, imihango n'imigenzo bya gakondo. Umuryango rero wasaga naho wari warataye akaranga kawo, wari warataye umwimerere wawo mu buzima bwa roho no mu zindi nzego, nubwo twavuga yuko bitari bimeze gutyo ku bantu bose 100%. Koko rero ntabapfira gushira, hariho bakeya nka Bikira Mariya bakomezaga kuzirikana ijambo ry'Imana no gushyingura ibyo ribabwira mu mutima wabo. Ijambo bibutswaga n'abigisha amategeko babaga ibisobanuro byinshi birambuye, ariko abigisha amategeko bo ntibarikurikize. Ababigisha amategeko niwe Yezu anenga, akabikoma abita abayobozi b'impumyi baminina umubu, nyamara bakaba bafite ubushobozi bwo kumira bunguri ingamiye. Ibyo tubibona mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 23 umurongo wa 24. Imibereho y'umuryango wa Isiraheli iteye ityo rero muri icyo gihe nta kuntu itari gutuma abawugize birukanka inyuma y'uwo ari we wese wigaragaje bwa mbere, uje bwa mbere asa n'ugaragara nk'ubafitiye agakiza, uhingutse yigaragaza nk'ufite icyo abamarira mu kubahumuriza no kubayobora mu nzira y'ubuzima. Koko rero bari bameze nk'intama zitagira umushumba. Muri aka kanya noneho tugarutse ku Ivanjiri, muri aka kanya birukanka inyuma ya Yezu n'abigishwa be, bakagerageza kubatanga hakurya y'ikiyaga, hakurya y'inyanja. Bo bagiye kuzenguruka, urwo rubanda rwagiye kuzenguruka rukoresha inzira y'amaguru. Twavuga birashoboka ko twabatiza iyi mvugo yigeze kuvugwa na Petero, twayishyira noneho ku munwa w'iki kivunge cy'aba bantu. Imvugo igira iti, Nyagasani twasanga nde wundi ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka. Aya magambo kandi akaba ari nayo nta gushidikanya ari mu mitima ya benshi mu bantu kw'iki gihe bahora birukanka inyuma yabo bafata nk'abashumba, babategerejeho kubayobora kugira ngo bajyane mu nzira igana Imana. Nyamara ku buryo bubabaje akenshi ugasanga baguye inyuma y'ibirura cyangwa se abacanshuro cyangwa se abatekamutwe, babandi birangira babagiriye nabi cyangwa se babacucuye utwabo cyangwa se babayobeje. Mu kubona iyi mbaga yagaragaraga nk'intama zitagira umushumba ikibahingukaho, iby'ikiruhuko Yezu yari agiyemo n'abigishwa be byahise bijya ku ruhande kubera impuhwe yari afitiye uyu muryango, impuhwe zikomeye cyane. Dukurikije ijambo rikoreshwa hano, inshinga sprakizomayi, ikoreshwa inshinga y'ikigereki sprakizomayi, muri make yumvikanisha impuhwe ya myumvire y'abari abantu muri Isiraheli, Resemite muri rusange. Ni impuhwe zigaragazwa nuko ngo ubura busa naho ubushywemo n'umuyaga cyangwa se ubura bwikoze. Ni impuhwe rero mu Kinyarwanda twagerageza kubivuga nka kwa kundi bavuga ngo umubyeyi w'umugore ngo amabere yikoze atonsa. Ni impuhwe zituma wumva koko bitagarukira mu marangamutima gusa, ahubwo bigira n'ingaruka zifatika ku mubiri, ku gice runaka cy'umubiri. Izo mpuhwe rero nizo Yezu yagaragaje, ahita afata umwanzuro wo guhita asubika by'igitaraganya ikiruhuko yaragiyemo yanye n'abigishwa be. Mu kubigenza atya Yezu yigaragaje mu buryo budasubirwaho nk'umushumba mwiza, nk'uko azabivuga noneho mu buryo butomoye, avuga ati ndi umushumba mwiza,
mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 10. Bityo yuzuza bimwe Imana yavuze ko yo ubwayo izaza kwita ku muryango wayo nk'umushumba uragiye umukumbi, uragiye ubushyo. Mariko ati nuko atangira kubigisha byinshi. Si ubwa mbere yigisha birambuye imbaga, si ubwa mbere Yesu yigisha birambuye imbaga. Nibura hari ahandi habiri yabikoze muri no vanjiri ya Mariko. Aho ni ku mutwe wa mbere umurongo wa 22 ndetse no ku mutwe wa 4 umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 4. Bikagaragaza ukuntu inyigisho ari ikintu cy'ingenzi Yesu akomeyeho yifuza ko cyagezwa buri gihe ku muryango w'Imana. Twibuke ko no mu byo abigishwa bari baje kumuhera raporo harimo uko bigishije hirya yuko bakoze ariko baranigishije birambuye kwigisha imbaga y'Imana. Koko rero nta umenya Imana ngo amenye n'ibyayo n'ibyimushakaho atabyigishijwe abyihimbiye. Kirazira ntago bibaho. Ntago ari bose babifitiye ubushobozi kandi agomba kubyigisha ariko bifitiye ububasha n'ubushobozi uburenganzira. Haba ari ku mutwe wa mbere umurongo wa 22, haba ari no kuri no mutwe wa tumaze gusoma wo muri no vanjiri ya Mariko umutwe wa 6 umurongo wa 34, ntabwo tubona ibikubiye muri iyo nyigisho irambuye Yesu yatanze. Ariko rero icy'ingenzi no kwinyigisho yatanzwe kandi irambuye koko by'umwihariko ivanjiri ya none iyi nyigisho ikaba ifite ikintu gikomeye cyane ivuze. Kwigishwa birambuye mbere y'imanyura y'itubura ry'imigati rizakurikira mu ivanjiri ikurikira iyi ngiyi. Ni ku mutwe wa 36 umurongo wa 35 kugera kuri 44. Mbere rero yo kugaburira imbaga ayiha imigati, Yesu abona ko ari ngombwa guhaza iyo mbaga cyangwa se guhembuza iyo mbaga y'Imana ijambo ry'Imana. Kubw'iyo mpamvu ivanjiri ikurikira iyi ngiyi ari nayo twumvamo Yesu atubura imigati akayiha nyine iyo mbaga imukikije ubungu muri aka kanya, nkuko nabivuze ni muri Mariko 6 umurongo wa 35 kugera kuri 44. Mu by'ukuri ntikwiye gutandukanywa n'iyi tumaze kumva ivanjiri twasomye niyikurikiraho itubura ry'imigati, ntago bikwiriye gutandukanywa. Yesu yifuza ko umuryango w'Imana wahemburwa n'ijambo ry'Imana mbere yuko hakurikiraho kugaburira uwo muryango umugati mutagatifu. Kiliziya yo kwikubitiro yabyumvise rugikubita yabyumvise vuba irabikomeza kandi kugeza na n'ubu ngubu niko bimeze. Mu gitambo cy'Ukaristiya cya buri gihe iyo Kiliziya ihuriza hamwe ameza abiri, ameza y'ijambo ry'Imana ndetse n'ameza y'Ukaristiya. Ameza yombi agamije guhembura uwo muryango w'ijambo ry'Imana ndetse no gutunga uwo muryango w'Imana kubw'umugati mutagatifu, ukoresheje umugati mutagatifu. Bavandimwe mwifatanyije nanjye gusesengura no kuzirikana amasomo matagatifu, ndabashimiye. Yifatanyije namwe muri iyi gahunda ni Padiri Claudien Mutuyimana, Padiri mukuru wa Paruwasi Karoli Rwanga i Nyamirambo. Abashimira kandi nawe Pascal wamfashije mu ifatwa ry'aya mashusho. Murakoze, Imana ikomeze bane namwe.